igihe rwari rukotanye ntiyaciwe iryera, si ikigwara ahubwo agendana n'ingoma, heza uwimye aharanira kuramuka kabiri, waciriweho iteka mugendera kure, kabone niyo yaba akomoka Stirida. Mwana wanjye nguhane kandi unyumve, uramenye rwose ntuzabe nka Ruberito, ubupfura uzawugira indangamuntu yawe, ubutwari bwawe bube kudahana imfura mu bihe by'amage ndetse n'iby'urupfu. Ruberito nkubwira yirata insinzi, ariko uramenye utamubaza igikotaniro, oya niyisanisha n'abananuka busumari, ahubwo abarindirira iyo mu byicaro ngo asangire nabo inzoga y'imihigo. Nongere nguhane kandi nguhanure, inshuti nziza nidatererana bari mu kaga, imfura nyayo nikomera ku gihango, ingenzi zageramirwa gapfana nazo aho guhimba ubucakura bwo gukizayo. Dore rero iryo nigishijwe na Mbanzamihigo, ubuntu ndetse no kuba umuntu w'abantu, iyo mfura yajyanye n'izindi ahacecekirwa, iyo ntwari itaratatiye igihango cy'isano, iyo ngabo yateye inkunga izari mu mbeho. Wari rwose ntumbaza aho Ruberito yari, mu nama zikinze inyegamo sinamubonye, uwo musore w'intarumikwa yari ku ishuri, ntiyabaye nk'uwacu wayasize inyuma, nyabwenge yashakaga yazahakishwa. Erego nkubwira ni umuvandimwe, data na se basangiriye ku gacuma kamwe, abanyastirida bagakererezwa n'ikiganiro. Igihe cyo kwa yagisimbuwe n'ibikomeye, uwabanje imihigo azizwa kuba imfura. Urupfu ruragapfa kandi ruragahera iyo, burya kandi urusimbutse wese arishimirwa, urwifuriza undi ntagoma gusa ahubwo arica, iyo rutwara data rugasiga ba data wacu, ndashima ko abiyastirida bose batashize. Uwamakanya nkaganira na murumuna, ndavuga uwajyanye n'ababanzamihigo, babahungu nkumbura ngahogora cyane, ko we namubonye agaruka mu rw'iwacu, yaba yaramenye ibyirengero ry'abanjye. Ariko banza noneho nanduranya cyane, ubwo kuko datuje gashima ibyagezweho, nkibuka ko gakiza gaturuka ku bitambo, ko wapfuye arusha ubutwari uwamwishe, kandi ko kuramba kw'ikigwari bidakiza. Erega iryo somo ry'ubuzima ryarancengeye, ko urupfu n'ubugingo byombi tubana iteka, ko uhunga urupfu burya yibuza n'ubugingo, kuko ubugingo atari umutima utera gusa, ahubwo ari ukubaho wizeye uguhoraho. Ubugingo burya si ukurya no kuramuka gusa, ahubwo ni ukubana n'abeza n'ibyiza byose, ni ugusangira ubuzima n'ibinyabuzima byose, ni ukugira umunezero ndetse n'agahinda, mbese ni ukuba haryana ndetse n'ahakirigita. Uwahisemo ubugingo ntabuzwa urukundo, gukunda no gukundwa niko kubaho nyabyo, ntabigira intego ahubwo aba hatyo nyine, kabone n'iyo itegeko ryarwanya iryo jambo, ahabuze urukundo burya urupfu ruraganza. Ese wagutuma kuri Ruberito wantumikira, uzamubwire ko burya kuba hari ukubana, aho umubano utari habi nabi no kwiheba, maze abavandimwe bagapfa iby'abapfapfa, ngo ngaho buri wese arahungurwa inzara. Wari musaza wanjye yarakarabye rwose, ati muramenye ntacyo mfana n'uwurira, nubwo aririra uw'inyaruguru ku nkomoko, muramenye mutanyitiranya nabi ikibeho, oya rwose abajya gupfa bagendera kure. Aho imbabazi zanga nibura ningira impuhwe, zigirira abahakishwa n'ubwoba bw'urupfu, muri bo hakabamo n'abavugishwa n'aya nzara, kuramuka kuri bo ni umuhigo ndetse intego, utaramutse bati ikigwari ngaho arizize. Mwana wanjye ntuzabe nka Ruberito, urupfu nirugusatira uzigire hirya ntugapfe, ariko kandi kurutinya ntibizagutesha ibaba, ngo bigutere guhemuka no kwihakana ubupfura, no kuvuga iry'ubugwari ngo ukunde uramuke. Umuvandimwe nakosa uzamugaruzi neza, ariko kandi n'aba ari mu kaga uzamube hafi, uzakunde bose niyo byaba byitwa ikizira, kandi ntuzatererane inshuti igeze mu mage, ahubwo uzaba imfura idahana izindi mfura. Ruberito nawe wantanze kubona izuba, uyu muvugo si igitutsi ahubwo ni urwibutso, ndibuka umurage w'urukundo n'ubucuti, ndashima ubuvandimwe no kubana neza, ariko ndagaye igitandukanya banywanye. Ndashoje ariko kandi nanze gusezera, oya rwose ndifuza amarembo yuguruye, niwugurura uzantumeho nzaza mpamiriza, maze duhoberane tuganira y'abavandimwe, urukundo ruganze kandi urwango rutsindwe. Nitwa Umwagarwa.